iyo dukoze gushyigikira agati mu ntozi tugasenya imigambi y'abadayimoni abazimu barahaguruka bakaturwanya bakaduteza ubukene bakaduteza umwiryane ariko ndabizi ko turi abanyentambara banyarwanda muri kunyumva nakwemera gutanga amaraso yanjye nkayamena ku gicaniro avuga twakore ibishirwa mana mibiri yacirirabuye kubera ubukene bwatwokamye tujya ibiryo twahazamagara ibyo ni ibicaniro ntabwo nita mana ishimwe turi umunyu turi abantu bafite umunyu bagomba kuribwa isi dutuka ikadukoba niko gukira kwayo niko kubaho kwayo ariko idututse tukayisubiza nta munyu tuba dufite yesu aratubwiye ngo bazaturenganya bazatwanga bazadutoteza bazadukura mu masinagogi ngo ariko ntituzazenguruka imidugudu yose hataraza mana ishimwe turi umunyu w'isi umunyu uryoshya ibiryo umunyu ni mwiza nabwiye ngo umunyu cyari igihembo mu gihe cy'ubucakara munyu wari uhenze munyu ufite agaciro mwifuza ijambo risize umunyu reka rero tudatinze dusome ijambo ry'Imana turasoma igitabo cy'abacamanza igice cyaho ni cya gatandatu umurongo waho ni wa cumi by'akadukesha makumyabiri na gatanu bacamanza gatandatu makumyabiri na gatanu uravuze ngo nuko ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati enda imfizi ya so ntoya wende n'inini ya kabiri imaze imyaka irindwi maze usandaze igicaniro so yubakiye Bali uteme asher iri hafi yacyo maze wubakire Uwiteka Imana yawe igicaniro ku kanunga kubatsweho igihome ubyitondere kandi wende imfizi ya kabiri uyitambeho igitambo cyoswa ucyosheshe inkwi za asher uri buteme nuko Gideyoni ajyana abagabo cumi bo mu bagaragu be abigenza nk'uko Uwiteka yamutegetse ariko yabikoze nijoro ntiyatinyutse kubikora ku manywa kuko yatinyaga abo muryango wa se n'abatuye muri uwo mudugudu Imana nishimwe cyane turihutira mu gitabo cy'urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto igice cyaho cya gatandatu reka dukoreshe icyenda ibice icyenda umurongo waho wa cumi na gatatu aravuze ngo ntimuzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero batungwa n'iby'urusengero kandi abakora imirimo y'igicaniro bakagabana iby'igicaniro n'umwami wacu niko yategetse ko abavuga ubutumwa bwiza batungwa n'iki n'ubutumwa bwiza Bafilipi igice cyaho cya kabiri Bafilipi igice cyaho cya kabiri turebe ku murongo waho wa cumi hafi na kane aravuze ngo mukore byose mutitotombana mutagishanya impaka kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya mube abana b'Imana batagira inenge hagati y'ab'iki gihe kigoramye kibugoryi abo mubonekeramo nk'amatabaza mu isi mwerekane ijambo ry'ubugingo kugira ngo mbone uko nzirata ku munsi wa Kristo yuko ntirukiye ubusa kandi nkaba nararuhijwe n'ubundi cumi na karindwi ariko nubwo amaraso yanjye yaba yo kumishwa ku gitambo cyo kwizera kwanyu ngo abituro ibyo nabyishimira nkanezerwa na namwe mwese aba ariko namwe mwishimana nanjye izina ry'Imana rihabwa icyubahiro murakoze reka rero dufate umwanya nanone dusenge Imana dusengere imitima yanyu n'ubundi tubora dusenga ariko twingire dusenge kugira ngo imitima yacu ibashe kwakira icyo Imana yaduteguriye reka dusenge se umwami wacu Yesu Kristo
turagushimiye kwabanye natwe. Izina ryawe ni ryubahwe. Mwami Imana, turagushije ko dukingura umuryango kugira ngo tuvuge izina ryawe. Turakwinginze kugira ngo Mwuka Wera adukoreshe cyane, imbabazi zawe zitubeho, urinde imitima yacu, kandi buri muntu wese ugiye gukurikira Mana abashe guhabwa umugisha binyuze mu ijambo ryawe. Turabizi neza nk'uko imvura bimanuka bigatusa ubutaka, hanyuma bigaha umuhinzi umutsima akarya, ni nako n'ijambo ryawe ridashobora gusura umwami ubusa ridakoze icyo waritumye. Ijambo ryawe n'umuhigi, ijambo ryawe n'inkota ya mujyabiri ibashogonye gatandukanye mu misokoro. Ijambo ryawe n'inyundo ni kinubi, ijambo ryera menagura imitima yabaye akahebwe, ijambo ryawe n'ubuzima. Mwami wanjye, reka ijambo ryawe ryohereje buri muntu wese. Mwami Imana ahari, nuzadukurikira kuri interineti, Mwami Imana nzima, nukurikira Mwami Imana ahariwe hose, Mwami iri jambo ryawe reka rigire umusaruro. Ndabizi Mwami Imana, nashidikanya ko hari icyo ugiye gukora. Kamwuka Wera arushaho kunkoresha, imbabazi zawe zimbeho, wirengagize gukiranirwa kose, amaraso yawe Yesu yongere atweze kandi adutunganye. Mana ho umugisha buri muntu wese ugiye kumva. Urakoze Mana nyiringabo, Mana nce bugufi kugira ngo imbaraga zawe Mwami zigaragare, urusya ruhuke, urwayakire, ufite ibibazo adafite igisubizo Mwami asubizwe binyuze mu ijambo ryawe. Mwami nagushimiye kuri Imana inyumviye icyo mpeje n'imigambi yose y'umwanzi, gambi y'abadayimoni, gambi yose y'abadayimoni aho yaca, yanyura mu bitekerezo, yanyura mu mutima, yanyura ari hose. Ndabizi turwana inyama n'amaraso n'abatwe n'abategetsi batega isi umwijima n'imyuka mibi hano mu kirere muri aka kanya. Nyifashe mire, ndayimanuye hasi, ndayipfukamishije mu izina rya Yesu. Urakoze Data Wera, ni mu izina rya Kristo nizeye kubikoze. Amen, haleluya. Uyu munsi turavuga ku bicaniro. Ibicaniro, iyo tuvuze ibicaniro tuba tuvuze imbaraga. Ibicaniro bishobora kubaho imbaraga za Satani cyangwa se bikabaho imbaraga z'Imana. Ntabwo ushobora kugira ibicaniro bibiri muri wewe, eda uragira igicaniro cya Satani cyangwa ukagira igicaniro cy'Imana. Nibyo mpa mpishura nshyira ahagaragara mena amabanga ya Satani, kandi ngaragaza n'ukuri ku ijambo ry'Imana icyo ribivugaho. Uraza gusoza hari ikintu wakiriye, kandi nagusabye ahuri bashe kubwira mwene so ubutumwa bugufi mu bw'uruti bahafi. Fungura ku 12:18 umve umugaragu w'Imana. Mana ishimwe cyane, haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana rikomeye cyane kandi ryiza, ijambo tugiye gusesengura muri aka kanya gatoya. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Imana yamishije ibintu bikomeye cyane. Turi mu isi yamaze kwangirika, noneho byagera ku muryango, umuryango warasenyutse. Doricho Satani akora, iyo ashenye umuryango asenya umugore n'umugabo, nibyo bashobora gutandukana, umugore akagenda kuba ku buzima akagira ibyo ageraho cyangwa se bikamunanira, n'umugabo nuko. Ariko abana bo bazakomereka, bazababara. Biravuga ngo abana babaye muri ubwo buzima bo baba bahumanye ngo ariko dore nabera kuko se na nyina bari kumwe. Rero Satani asenya imiryango, kandi gusenyuka kw'imiryango ibyo ni ikimenyetso kigaragara ko hari ibicano bya Satani. Ntabwo ndahinjira cyane. Zina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Paul ariho arabwira bene wa, ariho arabwira itorero, aravuga ati mukore byose mutitotomba. Imana ishimwe, nanjye ndi kubabwira ngo mukore byose mutitotomba, mutagishanya impaka. Imana ishimwe. Niba ubwiriza ubutumwa bubwiriza, waba ufite amatike agufasha mu ngendo, waba wabonye ibyo kurya, wabonye imyenda utabibonye, bwiriza ubutumwa bwiza. Niba uririmba, ririmba. Niba ufasha, fasha. Niba ukora ubudiyakoni mu rusengero, bikora utitotomba, bikora ubishimye, kugira ngo
ibyo ukora bitagishwa mu bitajyaho umugayo nukora bitanu bitatu bikaba ari byo byiza bibiri bikaba bifite inenge nukuvuga ngo umurimo wakoze uzaba wagawe kandi abakuzengurutse bazakuvuga ukuntu noneho bituma umurimo dukora ugawa rero mwene data mushiki wanjye kora byose utitotomba akeshi kwitotoma bivahe biva kuri bagenzi bacu batabona ibyo dukoze bakabyangiza bakabimena mwamazi bakabipfobya ugasanga itoro ryuzi abantu hafi magana batanu nibo bagaragara nibo bitanga nukuri ibyo biravuna ariko mwene data nubwo abantu batakubona reka Imana ikubone reka Imana ikwishimire mwo mukore byose mutitotomba uri kuvuga avuza amagambo akomeye aravuga ngo ngiye ubwanje Aleluya munakunda kumena amaraso yanjye kuki kugitambo ndashaka kwabwira ngo igicaniro ntigishobora kuba watari igitambo kandi igitambo nago cyaba ari igitambo kizima kidafite amaraso iyo kidafite amaraso kiba ari intumbi kandi igitambo kigomba kuza kigize gute ari kizima kigenda Imana yarabwiye abalewi iravuga ngo mucye mutamba ibitambo bidafite inenge Mani shimwe ntabwo yavuze ngo mujye mutamba ibitambo bihenze oya umuntu yatambaga uko yifite umukene yatambaga inuma y'intungura idafite iki idafite inenge udacumbagira itavunitse baba muyane magambo yayifataga ari nzima kayizana ntumbaze niba arayitegaga akayizana uwo ni umukene wo mu kiciro cyo hasi cyane Mani shimwe ndashaka kubwira ngo kubaka Imana ntago biva mu bwinshi bw'ibyo dufite Hallelujah ushobora kubaka Imana uri umukene ariko nyuma yaho Imana ikazaguha umugisha ariko ushobora kubaho uri umutunzi utubaha Imana ukazagira ibyago n'akaga ukazasoreza muri gayinomu kuko utigeze umenya Yesu impano y'Imana Mani shimwe ibyo uzayibaza nyamutunzi naraza Lazaro yarapfuye ajya mu gituza cya Aburahamu ariko nyamutunzi amanuka mu mworera w'ikuzimu aho urunyorurya rutahaga ruhora rusaba ngo ari umuriro w'iteka yifuza gutonyangirizwa irima ku rurimi ry'amaca kugira ngo yumve ko yakoroherwa ariko aramubwira ngo ahangaha ndi naho uri hari umworera muni ni hari intera ntabwo nahagera mani shimwe kamubwire ngo gukiranuka ntabwo bishingira ku byo ufite kiranuka ukuri kiranuka muri duce wubaka Imana izakugira neza mani izagutabara mani izaturengera mani shimwe Hallelujah. Rero ayo maraso yamenwaga mu isano rya kera Yesu yarayitegerezaga hari mu ijuru ayo maraso yatwikiraga ibyaha ntabwo yakuragaho ibyaha umutambyi yirirwaga baga kuva mu gitondo bukamwiriraho inkota yuzuye amaraso y'ibitungwa ntabwo byabashagaga kwisobanura ariko byaratakaga kuko nabyo bifite ubukingo bw'amaraso ariko si ubukingo buhoraho Yesu arangije ahinduka igitambo kizima rimwe rizima amena amaraso y'igiciro Haleluya kamubwire ngo ntiwambwira ngo ufite Yesu wakira ubukingo buhoraho noneho gutamba ngo bikunanire ese gutamba bivuze iki igitambo bivuze iki igitambo kigizwe n'ibintu bigera kuri bitatu Mani shimwe tugeze Karumeli yo Eliya bibiri avuga ngo yasanye igicaniro abahanuzi ba Bayali bari bamaze gutamba bagerageza kugira ngo imbaraga z'Imana zimanuke biranga ngo barakotsora ugeze igihe bikebaguye amaraso imishunzi y'amaraso iratemba Imana yabo ntibumva yari yarabwira ataharaho yasinziriye nimuhamagare cyane nimutake cyane kambabwire ngo Imana yacu ntabwo isinzira ntabwo ihunikira ifite amatwi irumva Haleluya iyo tumaze gukora ibyishima ibyo ushaka
turayitabaza ikatwumva, turayihamagara ikatwumva. Ikitwereka ko ituzi nuko tuyisabye uko ishaka, iradusubiza, iraturengera. Imana itumva, Imana idakora, ntukayijya inyuma, ntukayikorere. Haleluya, izina ry’Imana rihabwe icyubahiro. Eliya asana igicaniro, akura mu ivu. Ntushobora gucana umuriro utabanje ngo ukure mu ivu. Mana ishimwe. Cya kabiri ashyiraho inkwi, arangije ashyiraho igitambo, arangije amanura umuriro. Izina ry’Imana rihabwe icyubahiro. Yasana igicaniro, fata amabuye 12, ibintu bitatu byubaka igicaniro. Cya mbere ni ukwihana imirimo mibi. Imirimo mibi nababwiye ku bantu b’Ikerete biva ku ijambo keretiso, bibiravuga ngo abantu b’Inyakerete ni abanyandambi. Cya kabiri ni abanebwe. Cya gatatu kubwa imirimo myiza nta na kimwe kibagaragaraho. Banyanu b’Ikerete, Mana idutabare. Ye bantu muri kunyumva, imirimo mibi, ingeso mbi mu mirimo dukora, ibinyoma, kubeshya, kwirarira, gusambanya ubujura, ndabizi ko bamwe nimwumva ubutumwa mureta muvanaho urushinge, bamwe mwamushaka ibijyanye n’inyigisho zijyanye n’irari. Nabwiye ngo irari rimeze nk’isukari. Isukari nyinshi itera diyabete, isukari nyinshi itera indwara zitandukanye. Nubwo abantu tuyinywa, ariko ukwiriye kwirinda ibyo wumva. Kunda ijambo ry’Imana. Ijambo ry’Imana ni umunyu, ntabwo ari isuka. Umunyu ni mwiza kuruta isuka. Yesu yavuze ku munyu, yaravuze ngo umunyu ni mwiza ariko iyo ukayutse uryoshwa n’iki uretse kuwukandagira? Ntuwukwiye n’icukiro ry’amase. Mana ishimwe, turi umunyu, turi abantu bafite umunyu bagomba kuribwa. Isi dutuka ikadukoba, niko gukira kwayo, niko kubaho kwayo. Ariko idututse tukayisubiza, nta munyu tuba dufite. Yesu aratubwiye ngo bazaturenganya, bazatwanga, bazadutoteza, bazadukura mu masinagogi. Ngo ariko nituzazenguruka imidugudu yose ataraza. Mana ishimwe, turi umunyu w’isi, umunyu uryoshya ibiryo, umunyu ni mwiza. Nabwiye ngo umunyu cyari igihembo mu gihe cy’ubucakara. Munyu wari uhenze, munyu ufite agaciro. Mwifuza ijambo risize umunyu. Yakobo niko yavuze, aravanga uko ubonye uburyo yuvuga ijambo risize umunyu. Kuko ijambo ry’imfabusa ryose tuzaribazwa. Cya kabiri arivuze ngo icya mbere ni ukwihana imirimo mibi, byaha ugakiranuka. Niho ndavuga gusana igicaniro, kugira igicaniro. Cya kabiri, haleluya, ni ugukora imirimo myiza, ugakora imirimo myiza. Iyo bavuze ibitambo by’inka n’amapfizi n’intama n’amahene n’inuma z’intungura, bavuze imirimo myiza. Mwene Data agira imirimo myiza, kigaragara ku igicaniro ntacyo. Udakora imirimo myiza cyo ni ikimenyetso murehuzemo imirimo mibi. Iyo ukora imirimo myiza uratamba igitambo. Mana ishimwe, haleluya, iyo ushyigikira umurimo urakora imirimo myiza, uratamba ibitambo. Iyo usura abarwayi uratamba ibitambo. Iyo ufasha abakene uratamba ibitambo. Ndavuga imirimo myiza. Cya gatatu ni amasengesho, gusenga. Hari umuntu wanyandikiye ubutumwa bugufi, harangirira avuga ngo yabonye namamaza ngo ibintu by’amasengesho ntacyo.
yaba namamazaga gusenga tukabikora tukabigana tukabiyoboka mateka yahinduka gusenga n'imibereho gusenga n'ubuzima gusenga birabuhura gusenga birakiza gusenga guhindura umudugudu mane ravuze ngo nimbona umuntu umwe nzakiza igihugu gusenga bene data ninde muntu wahagara imbere y'Imana adatsinzwe n'urubanza tagaragaramo imirimo mibi mana yishimira imirimo myiza Mana itugirire neza mu mirimo yacu hagaragayemo gukiranirwa ibyo tubibonera hano hanze tubibonera mu nkiko abantu guhuguza abandi abantu gushura abantu mu manza ariko njya nibaza umuntu akagurisha itaka kagurisha parisera kabaze kwayigurishije yangiza agacinyuma akongera akayigurisha bwa kabiri gahimba impapuro z'imimbano umva nubwo wabonoresha intare wazihimbye ariko umutima uzi kuri ari ibinyoma biravangwa azabona ishyano abantu womekanya amasambu ku masambu kankubwire ngo urabiruhira uraruhira abandi uraruhira abakiranutsi ntacyo uzajyana bene data abantu muri kunyumva ugasanga n'abarokore turashorana mu manza kambabwire igihe kirageze ndabisi imana bagurishe mu gihe cya nyuma tuzabarebera ku mbuto mana yaravuze ngo nibatwambura umwitero tubahe n'ikanzu none nitwe tujyana mu manza ibyo ntabwo imana ibitwe ndabibabwira ndi imbere yanyu muruho muranyumva ntabwo nzajya mu manza hari abashatse kunjyana yarabavandimwe ndabibarekera barangarukiye umva mureke turuhure inkiko reka mbabwire turuhure abashinzwe umutekano jambo ry'Imana rishobora byose nubwo bagushyira amapingu umva gereza zikuzura ntabwo ibyo byahindura nibyo byacisha abantu bugufi akanya gato ariko ndi kukubwira ijambo rureke guhemukirana tureke gukora amabi ndi kukubwira ngo umva Imana ibona imirimo myiza muri wowe ukeneye kwihana urariganya wariganije umugore mu busore bwawe umukobwa mu buto bwawe uramuriganya umuci inyuma ntiwamusaba imbabazi uranga winangira umutima ushaka undi umva ndavugana nawe washinye umugabo wawe umva ndavugana nawe ntiwasenga ngo wihane icyo cya Imana irakubona Imana yabwiye Dawidi ngo ibyo ukoze ntabwo inkota izaba mu rugo iwawe umva icya gatatu cyubaka igicaniro ni ukumvira kuruta ibitambo Imana ishimwe kumvira kuruta ibitambo ibyo wakora byose utumvira ntacyo bimaze haleluya gusenga utumvira ijwi ry'Imana ntacyo bimaze kujya gutera n'utumvira umugabo wawe ntacyo bimaze kuririmba muri kurara utumvira ababyeyi ntacyo bimaze Imana yanga icyaha cyo kutumvira ibibona nk'uburozi kutumvira ibona nko kuramya ibikirwamana kutumvira irabibona nk'ubugome mwibuke yabwiye Sawuli ngo kubera kutumviye nanjye ngukuye ku ngoma mani dutabare Yesu abivuze neza aravuga ngo nimwumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimutumvira inkota izabarya Mani shimwe yutumviye inkota irakurya inkota yaba ubukene inkota yaba kwangara inkota yaba gereza Imana ifite inkota nyinshi ifite amazina y'inkota Mani shimwe uno munsi inkota iri kukurya ni iyihe
wanse kumvira ima umva ingoma za mbere ibice 2020 aravuga ngo nimwumvira Uwiteka mukumvira n'abahanuzi musagubwa neza musabaho neza uno munsi wari igometse wabaye ikigenge wabaye inyeshamba mu buryo bw'umwuka no munsi wavuye mu rusengero wanga abakozi b'Imana ndabizi abakozi b'Imana buku ni mu bakunda ndashaka guhugura abantu mu nkurikira ntabwo njya mbwira abantu ngo muze masengere ugomba kumvira amahame mba nakubwi none se nibutumvira niwihana ibyaha byawe ntugira imirimo myiza urashaka ngusengere ngo bigende gute ntabwo bikunda sinanemerwa kugushyiraho ikiganza banza ukurikiza ibintu uko ari bitatu bamwe mufata n'akarongo kamwe nimwumvira ijambo ry'Imana ugomba gukora ibyaryo bibura ngo si ugupfa kumva gusa iby'iryo jambo twishuka tugomba gukora iby'iryo jambo sina ry'Imana rihabwa icyubahiro kumvira abayoborayo 10 13 17 haravuga ngo mwumvira ababayobora tugomba kumara abayobozi uburyo bubiri abayobozi ba leta n'Imana ibashyiraho tugomba gutanga imisoro tugomba kujya mu muganda tugomba gukora ibintu byose bishoboka kuko n'abagaragu bacu bashyizweho n'Imana badukorera aba kabiri n'abakozi imana batambye bereshwe umurimo ndavuga bashumba ndavuga bashumba kambabwire ikigaragaza ko tutumvira Imana tubibonera mu bayobozi ba leta tubahagayikisha bashyiraho amategeko ntituyumvira iduca bugufi Imana iturengere ndavuga mu gihe urugendo turimo Hallelujah nurwo gukiranuka nabwo arugo kwigenga no mu mwuka niko bimeje tugomba kumvira Imana tugomba kumvira abantu ba nituzabona Imana ije nani shimwe Hallelujah uko president wa Republika ashiraho gahunda ngenderwaho abayobozi ugera ku nzego z'ibanze bakabyumvira bagakurikiza vizio ashyizweho umurongo ngenderwaho niyo mpamvu habaho umwiherero n'ibindi bikorwa yego n'amanama ni nako n'ijuru ibigenza iby'isi bitwigisha iby'ijuru Yesu yavuze ngo rusenga tubwo ubwami bwawe buze haleluya tugomba kumvira ijambo ry'Imana ntituzabona Imana igenda Imana ibonera mu bagaragu ba uni Imana iri kuvugana na niwumvira ijambo ry'Imana ndiho ndakubwira ibintu biraza guhinduka Mani shimwe nitwumvira iki gihugu kiraba paradizo nitwumvira Imana shimwe Hallelujah mirimo mibi uri umunyeshare ugira igenga bitekerezo urabesha uri umwibone uri umushura urabesha uri umunyabinyoma iteka ukanabikora mwanditsi byayo aravuga ngo abanyabinyoma n'ibitingwa n'abasambanyi n'abanyabinyoma bakabikora umva umugabane wabo n'inyanja yakumuro n'amazuku kambabwire ushobora kugira ibimenyetso by'ukuri ariko mu by'ukuri ukuri kwabyo ari ibinyoma Muka Potifari yagaragaje ibimenyetso by'imyenda ya Yosefu ko yamufashe ku ngufu ariko cyari ikinyoma ushobora kugira abahamya rwose bahamye ibintu by'ukuri ariko bari ikinyoma na boti bamutoranirisha abagabo ibinyoma kugira ngo bamuhamye ko yatutse Imana n'amategeko na Mose bamutera amabuye kugira ngo ibyo bizungurwe reka mbabwire muri kunyumva Imana ije kwarana n'abantu ibyo abantu bashimba impapuro z'imimbano reka nkubwire nubwo amategeko y'isi atagufata ariko ijuru irakuzi ijuru irakureba rirakwitegereza ihana imirimo mibi Imana ishimwe Zakayo Yesu aramwakiriye
yihana imirimo mibi ibyo yatwaye abyishura ishurenye ibyo yatwaye abakene nabyo arabiriha iyo wakiriye Yesu ibya kera urabisesemwa bya kera urabireka ugasigira ibisha nanishimwe haleluya nubwo wabo bifite ari byinshi ariko bishingiye ku mirimo mibi bireke ntaho bizakujyana Paul avuga neza mwanditsi nkunda cyane haravangwa ibyarinda muyaye nabitekereje nk'amase kugwa ubutunzi butagira akagero bigiswa iravuga ngo nabitekereje nikabiyo nakamamavi yabibonye nk'amazira ntoki kambabwire ibyisi biduhumurira ndasaba Imana ngo bihindura impumuro umva duhumurirwa impumuro ya Kristo birava ngo turi impumuro tugomba gukwiza ahantu hose yemwe ba Kristo yemwe bera bakiranutse b'Imana dukwiza impumuro aho turi muri za base aho turi mu manama aho turi mu mirimo aho turi hose dukwiza impumuro duhumurira abantu turyohera abantu nk'umunyu Imana ishimwe cya haleluya kintu cya kane ni ukumvira izina ry'Imana rihabwa icyubahiro tubonye Gideyoni Gideyoni yari umwana muto wo kwa Benyamini ntiwisuzugure mwene data Imana ashaka gukoresha ntabwo Imana igiye gukoresha abahari batiteguye igiye gukoresha abahari biteguye bafite ubushake nubwo abura umunyantege nka Gideyoni iramubwira ngo komera wa munyembaraga we ugira n'ubutwari kangubwire ngo Gideon asekure ngano umuvure ntabwo yaziryaga wenyine ntabwo Imana igikoresha umuntu w'umururumba w'igisambo ikoresha umuntu ufite umutima wo gukunda abandi wo kuzirikana abandi sina ry'Imana ihabwa icyubahiro Gideon Imana iravuga ati niwe nakoresha haleluya irangije imuhamisiyo iramubwira ngo Gideyoni uzanesha Midiyani nkunesha umuntu umwe Gideyoni yakoze byinshi kugira ngo asabe ikimenyetso Gideyoni yabwiye Uwiteka ati niba ari wowe reka nkuzanire ituro Imana iramubwira ngo ndategereza reka mbabwire nubwo mwakwirengagiza amaturo gutanga n'iby'ingenzi mu bwami Imana ishimwe uko nta misoro nta amashuri nta mihanda nta bitaro ni nako nta maturo ubutumwa bwiza ntibwakomeza ivuga butumwa niryagera ku isi Imana ishimwe kandi gutanga biratuvuna ariko tubikoze turanezerwa yavuze ngo dukore byose tutitotomba Imana ivugana nawe mwibuke azanye imitsima izara n'iki n'inyama zumutse numufa ushira mu rwabya arangira araza sanga Uwiteka abishyira ku rutare rwo rutare rwari Kristo kababwira ngo imirimo yose dukora igomba kuba yubakiye kuri Kristo haleluya ngo ashyize ipfundo ry'inkoni ngo agiye kubona abona umuriro uratse Gideon abarasimbutse haravuga ati ibi ni ibiki niwe Yesu Uwiteka ngo ni Jehova Shalom ngo nuwiteka Imana y'amahoro kankubwire ngo nudakora ubushake bw'Imana ntuzigere wakira umunezero Imana ishimwe Gideyoni Imana yavuga ati none umva nkubwire n'iki ugiye kurwanya wa Midiyani Gideyoni nigeze ategeka nigeze umucamanza icyonzi kwa Benjamin bigeze kwa basirikare Dawidi yabagizemo ingabo bitwa abaparacuri zaringa kwa Benjamin bara barwaye ariko icyo Imana ivana mu camanza witwa Gideyoni Imana nishingiye ku mateka ya oya irashaka kugukoresha wowe yemerere wowe yiyegurire Gideyoni arangije abonye ibihamya yasabye ikimenyetso Imana ishimwe ntabwo ndi bugitindeho yafashe ubwoya harangije abushyira hasi haravuga ngo nisanga hatonze hikime ndamenya ko ari inyohereje kankubwire ngo dufite imenyetso n'ibitangaza haleluya dufite ibihamya ibicaniro tumaze kubisenya
hari ibyo twashenye. Kamvuga ikintu gikomeye. Nababwiye ngo Imana imagurukije mu gihe kiruhije. Nabonye abantu dusenga bari mu materano bafite inzaratsi. Si umwe si babiri n'ubu mfite ibihamya nabo barabyihamiriza. Ntabwo mbashaka kubazara ngo bahamye kuri radio, ariko bavuyemo imbaraga z'abadayimoni. Barasengaga bakajya no gusengera ku gicaniro cy'abadayimoni, bakajya kuraguza gutereke kwa Gideoni. Cyatumye Imana ibagabiza amaboko ya Midiyani, byari ibicaniro by'abadayimoni. Imana yabwiye Abisirayeli ngo ntimuziyanduze n'abanyamahanga. Imana ngo isiga amahanga kugira ngo azigishe abana babo batabonye intambara zo mu butayu ni Kanani. Imana irangije kuko bari biyanduje hagurutsa Midiyani. Baraza ibyo bahiza Abisirayeli, Abamidiyani bakabisibanga ntibasigana ruminja. Kambabwira ibigero ugera kuri bitanu bigaragaza ibicaniro mu miryango. Icyambe n'ubukene budashira, ibyo nibigaragaza ibicaniro. Cya kabiri n'imyiryane kudahuza, umugore n'umugabo kudahuza, ibyo nibicaniro. Indwara zidakira z'uruhererekane, ibyo nibicaniro. Mani turengere kandi dutabare. Haleluya. Kutashaka nugeze mu rugo nirungere urusubize rurasenyuka. Umuryango wuzuye ibishubaziko nabaguye kuziko. Icya gatanu n'ubugumba. Ntabwo ubugumba ari umugambi w'Imana. Bibiliya ivuga ngo Aburahamu yabaye ingumba, Isaka aba ingumba, Yakobo yabaye ingumba. Kubera iki? Kwa se wa Aburahamu na sekuru bakoreye ibigirwamana. Mvuga iki? Ndeka iki? Nk'abanyarwanda twaraguje kanga, twaterekereye kangahe? Mvuga imandwa zihe, ndeka izihe? Mvuga iya nkonjo, mvuga iya rukabankaba, mvuga iya binego rya kajumba? Ntabwo ari imihigo ndiho ndavuga. Twakoreye ibigirwamana, imibiri yacu irirabuye kubera ubukene bwatwokamye. Tujya ibiryo twahazamagara, ibyo ni ibicaniro. Ntabwo nitaye aho usengera. Mufite ibicaniro, muze dufatanye tubisenye. Mfite amatsiko aho nzabona turi ku misozi, tumanuka ibibaya, tuzamura ibiganza, twihana imirimo yacu mibi. Kuki dusenga tugakomeza gutotezwa n'abadayimoni? Reka nkubwire, ushobora kubikorera ukabigeraho, ariko mu gicano kitarazanyuka uzagera imbere wongera umanuke, kuko hari ibicaniro bihari. Mani ishimwe. Haleluya. Mani dutabare. Ndiho ndavugana na ndabizi uzankurikira no kuzindi mbuga, ariko reka nkubwire, ibicaniro ntibigutinya. Huri yaba wari uri indege, waba uri ku mugabane uwo ari wo wose, uranyumva, uri mu cyumba cya wenyine, utunzwe n'amarira, wabaye nyakamwe, Satani yari waraguhondagurira, aha wenyine hari kugukubitira, aho bene wanyu batumva. Kubera iki? Hari ibicaniro byubatswe n'abanyogosenye, bagutwaye ku bicaniro by'abadayimo, barakubarije kubakurambere. Iyo ni imizimu bashikisha. Reka mbabwire, ubwo businzi budashira, ibyo ni ibicaniro. Umva nkubwire, ndi umunyentambara, narabisobanukiwe. Iyo ntahagarara ntabwo mba ndi uwo ndiwe. N'ubu ndacyarwana. Paul yavuze ngo urukundo mbakunda bene data, banyarwanda muri kunyumva, nakwemera gutanga amaraso yanjye nkayamena ku gicaniro kubw'ibyishimo. Nanjye uwo munezero abari wo mumaranisha, murumva uko mbabwirizwa n'ijwi rirenga. Yo, natanze igitambo, Imana ashaka ko dukizwa. Sha, turapfusha abana bato, tukambara imikenyero, tukambara amakostimu na za karuvate, nkaho twashishimuye ngo tuboroge. Kambabwire gukenyuka si umugambi w'Imana.
nibicaniro ese urafusha umwana w'umusore wari ugeze kwita ku muryango ngo yagiye muri dusharagwa ngo yaramanutse mu ndege yikubita hasi ngo ari mu modoka arangira akora impanuka ngo yagiye kwa muganga ngo yishwe na hepatite reka nkubwire nabikubwiza ukuri umugabane w'abana b'Imana ni ukurama ntabwo ari ugukenyuka gukenyuka n'ibicaniro bimsaba amaraso numva ntabwo wakagombye kubyambarira ahubwo wakagombye kuboroga ukavuga ngo uwiteka we dukureho uyu muvumo turengere umva umugambi w'Imana suko wa mugabo we urara mu kabare ngutahe imbwa zirira abana bazakubona ryari ibyo biba abana bazabigusubiza uzabibasaruramo ubonye abo bakobwa bambaye imenure bari ku karubanda uzabibona abo bahungu bariho baranywa ibiyobyabwenge kuko nico wababibyemo reka mbabwire nje uri kubabwira ni ibintu nabayemo kubera ibyo bicaniro ariko maze kwakira Yesu ndahagarara biravuze ngo Gideyoni mu ijoro Imana iramubwira ngo fata imfizi ya so nini n'intoya usandaza igicaniro bari yubakiwe ngo aragisandaza amaze kugisandaza yubakira Uwiteka igicaniro kankubwire ngo ntabwo igicaniro cy'Imana cyakubakwa muri wowe igicaniro cya shitani kitarasenyuka banza wihane imirimo mibi banza ukizwe banza ubicare mu igishya hanyuma ubone kubaka igicaniro cy'Imana hanyuma kuyo gicaniro cy'Imana niho uzotera umuriro niho uzoteshereza abantu niho bazakugira bakabona ihumure nibwo ijambo ry'umuriro ritwika rikongora abadayimoni bizaza muri wowe Hallelujah. Nuwo Gideon yabikoze mu ijoro bashatse kumwica. Ndabizi iyo dukoze gushije agati mu ntozi tugasenya imigambi y'abadayimoni. Abazimu barahaguruka bakaturwanya, bakaduteza ubukene, bakaduteza umwiryane. Ariko ndabizi ko turi abanyentambara. Paul yirukanye abadayimoni muri uriya mukobwa yari afite igicano cyo kuraguriza abasebuje akabungukira. Nibwo amushyize mu nzu y'imbohe bamurega ibinyoma ngo asengeshe ubwo butandukanye n'imihango ya. Ndabizi hari ibyo nkozeho twihane dukizwe misho y'amabanga ndayamenye ufite guhitamo kwihana cyangwa se ukavuga uti ngiye nkomeje kubakira bari ari kubakira Uwiteka akizera Yesu akizera ijambo ry'umugaragu wa Imana iramugirira neza navuze ibintu bigera kuri bitandatu ugomba kwihana ibyaha imirimo mibi ugakora imirimo myiza cya gatatu ugasenga cya kane ukumvira kumvira Imana kumvira n'abantu bayo Imana aza guhindura amateka ya Imana ishimwe cyane isaba babwira ngo muramuburanira kubera iki Niba ari Imana bari mureke yirwanirire isa muhizina kambabwire nubwo isi yaturwanye ariko dufite data wo mu ijuru uzaduhagararaho Paul nubwo wamuhanye mwiburana rye ngo ariko Kristo yamuhagazeho ntugire ubwoba hamwe ijambo ry'ukuri Imana izakubeshaho Imana izagutunga ukeneye inkunga y'amasengesho ariko ukeneye gufata icyemezo nkunda abantu bihana nkunda abantu umva bafata icyemezo ntabwo wakoraga imirimo myiza ongera uyikore ntabwo wasengaga ongera usenge ongera wirize ongera witange ongera wiyegurira Imana Imana niwe ugiye gukoresha mu muryango wanyu uzabatwara uzabayobora bazagushaka kuko wubatse igicaniro kuko ufite igisubizo cy'ubuzima bw'umuryango wa urakoze Uwiteka Imana